Muri aka kanya tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo imibereho ya gikristo. Iki cyigisho gishingiye mu kurya, mu kunywa no kwambara, ku byo tubona mu isi. Dusenga. Data mwiza, urera, urakiranuka, izina ryawe rihimbazwe. Mwami Imana, dore gutegera amatwi kino cyigisho kandi ukomeze uturinde, tubisabye mu izina rya Yesu. Dusome isomo riboneka mu Baroma, igice cya 12, umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Abahageze dusome. Nuko bene Data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye. Dutange imibiri yacu ibe ishimwa n'Imana, tureke ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugire imitima myiza. Twebwe abakorera Kristo dukwiye kugira imibereho yerekana Kristo. Ko dushaka gusa kurya, kwambara, bihabanye cyane mu mibereho y'Umwami wacu Yesu. Amahame 28 twizera, nanjye nizera, kandi twahanitse akaboko tuyemera. Ihame rya 22, imyitwarire y'umukristo. Twahamagariwe kuba ubwoko bw'Imana butekereza. Mbese dutekereza ibyo dukora, dutekereza ku byo twambara, dutekereza ku byo turya. Dusome isomo riboneka mu Bafilipi, igice cya 4, umurongo wa 8. Abahageze dusome. Ibisigaye bene Data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba harimo ingeso nziza kandi hakabamo ishimwe, abe ari byo mwibwira. Muri twe nihaba harimo ingeso nziza, abe arizo twizera. Dusome isomo risoza Abefeso, igice cya 5, umurongo wa 20 kugeza ku wa 21. Mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, mubiyishimire mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi mugandukire kubwo kubaha Kristo. Mbese urifuza ko imibereho yawe yubahwa na Yesu? Urifuza ko ibyo ukora byose byubahwa na Yesu? Twicishe bugufi dusenge. Data mwiza, urera, urakiranuka, izina ryawe rihimbazwe. Mwami Imana, turabishimiye kuba twagize kwiga kino cyigisho, duhe gutegera ikindi cyigisho amatwi, kandi dukomeze uturinde, tubisabye mu izina rya Yesu.